Iko wa mugabo aho ngaho ari kuhakora ese mudugo no kubera iki reka nza tuvugana sha niko kuri hano bimeze bite mudugudu rero nkuko uriyese barimo ndareba bino bibanza nkareba n'amazu y'ababukire abizi nanjye mfite inzozi zo kubaka urabona ukenera bwaranyije sinzi niba ahantu mba warigeze uhagera ngo harebe nicyo kibazo nyine mba mu karuri amafaranga naguciye mu ijambo ese ujya wumva ba bantu bagurisha ibibanza bitari ibyabo bakaza akakireba akagifotora akakigurisha ntabwo ari byo naringamije ubwo ntabwo waba urimo sha yanjye ndi kugerageza kugusobanurira kunsobanura gute nk'usanze mu kibanza cy'abandi wakanuye ntabwo ariko bimeze njye naje hano nje kureba nyine nk'uko nanjye mfite inzozi zo kugira ngo ndebe ko ari cyo nageraho nkubaka inzu nanjye nkumva ko nyine naba nk'abakire nk'abandi niyo mpamvu naje hano ngo mbe mfata
isomo niga ndebe ko nasobanukirwa ubwo abantu bose babigezeho ndeba nyine n'umazi ndabyumva singuciye intege pe n'andi mahirwe ugira nuko mu gihugu cy'u Rwanda badakubita abantu bafite inzozi ariko wakaba warakubiswe ukaza mu kibanza cy'abandi utunurira we ugareba nk'aho uri gukora poroje ugiye kubaka ariko se ndagira kuba ndi umukene ugire kumbwira amagambo atiseza ubwo uri kumva koko nanjye ubwanjye nagira ikintu ngera itonde mwana wa mama reka nageraho abantu mwese mu kinege ikibazo sindi no kugusezeza sindi no kuguca intege ibintu bimaze kugera kure ko abantu muri kuza mugafata ibibanza by'abandi mukabigurisha ubu ngubu ngende mu kanya bampamagare kuri fone ngo nacyo kiraribwa ngo kiratambuka ngewe mudugo reka njye nanakubwire manze nanakubwiza ngewe ngize n'amahirwe yo kuza hano nkabona nuko ngurisha n'iki kibanza nahita nanakigurisha kubera ibigambo uba uri kumva ntabwo mujya mwumva ubuyobozi njye reka mbe nkuretse mbe nigendeye ariko kizagira ikibazo iki kibanza ni icya wa musirikare utuye hariya hepfo nahebye byo kuba mu karuri ntabwo bindeba natorewe kubayobora ahubwo uheruka gutangaho umutekano ndatanga se mfite nabura ufite ibibazo byinshi reka mbe ngiye ufite ibibazo byinshi ndakuripotinga nta bibazo wibuke kandi kuri burari rondo reka sha urarari rondo uko bigenda ko bazakora boresha ariko nubwo njya mubona ntabwo nzi ahantu ataha nanjye ndi mudugudu wo munyamafuti aka njye kumusura ndebe n'ako karuri yambwira